Haleluya, Yesu ashimwe cyane, turashima Imana kubw'uyu mugoroba mwiza. Na none Imana iduhaye kugira ngo twumve ijambo ryayo. Tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu mugoroba ryitwa ibyawe ntibirarangira. Ntibirarangira. Reka twibuze dusome muri Mariko 5:35. Umutwe w'amagambo avuga ngo Yesu akiza umugore wari umaze imyaka 12 ari mu mugongo. Ariko twe tujye kuri 35, avuga ngo azura umwana wa Yayiro. Ngo akivugana nawe haza abavuye kuri wa mutware w'isinagogi bati wa mwana ko yapfuye turacyaruhiza iki umwigisha wa mwana ko yapfuye turacyaruhiza iki umwigisha ariko Yesu ntiyabyitaho abwira umutware w'isinagogi ati witinya izere gusa 37 ntiyakundira undi muntu kujyana nawe keretse Petero na Yohana na Yakobo mwene se wa Yakobo. Bageze mu muryango w'inzu y'umutware w'isinagogi ahasanga urusaku rw'abarira n'ababoroga benshi. Nuko yinjiye arabaza ati ni iki gitumye musakuza kandi yes ni iki gitumye musakuza kandi muri yo umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Baramuseka cyane, arangije arabaheza. Haleluya, arangije arabaheza. Iyi ni inkuru y'ukuntu Yesu ajya kuzura umwana wa Yayiro ngo bamusanze akivugana nawe ngo bavuye kuri wa mwana ngo bangira bamubwiye bati wa mwana ko yapfuye uracyaruhiza icyo umwigisha ko byarangiye, umwuka warangiye, ko ibyiringiro byawe byashize, ko wa mwana yapfuye uraruhiriza icyo umwigisha. Haleluya. Na uyu munsi hari ibintu bikubwira ngo byarapfuye, hari ibintu bikubwira ngo byararangiye gupfa, hari ibintu bikubwira ngo ntibikundwa, uti njyewe igihe nasengeye, igihe nategerereje, igihe nihanganiye byararangiye. Ndashaka kumenyesha ko bitari byarangira. Ntabwo byara byarangira. Ngo Yesu arangije abwira wa mugabo aramubwira ngo oya wowe humura, izere gusa ibindi byihorere. Bya kurangira kwabyo, kutarangira kwabyo ntabwo bikureba. Ikikureba ni ukwizera ubirangiza n'ubizura. Haleluya, izere gusa. Uyu munsi ndakubwira ijambo rivuga ngo izere nyiri ibintu, izere nyiri ibi arabizura. Ngo Yesu yahise abwira wa muntu amubwira no byihorere, wowe izere gusa. Haleluya, ngo arangije ajyayo ngo asanga abantu benshi barira cyane, barasakuza cyane. Ngo arangije abaza ngo murarizwa n'iki ku mwana atapfuye? Ngo barangije baramuseka. Ngo arangije arabaheza. Haleluya, Yesu arashaka guheza ibintu bigusakuriza. Yesu arashaka guheza urusaku rw'amarira inyuma yawe. Yesu arashaka kugira ibyo aheza, akakuzurira ubuzima, akakugarura ibyawe byapfuye, akagukemura icyo kibazo. Haracyari ibyiringiro. Haleluya, ngo nuko Yesu arabaho arabaheza bose. Ngo yinjirana na babandi batatu intumwa ze n'ababyeyi b'umwana. Ngo arangije akora ku mwana abwira ngo byuka, umwana arabyuka. Ngo abantu batangiye baratangara, babandi umva ibintu bakoze, babandi basekaga noneho baratangara, babandi basekaga barangije baratangara ngo umwami arashe. Haleluya, nawe ibiguseka humura, bigiye gutangara, bagiye gutangara umwami wawe kuko agiye kwinjira iwawe kandi abitunganye byose. Wivuga ngo igihe wategereje urahagije, oya. Wivuga ngo igihe wategereje byananiranye, wivuga ngo iyo ndwara ngo bya no ntabwo byari byarangira. Haleluya, Yobu arambwira ngo Yobu 7:14 haravuga ngo 14:7 kugeza ku 10 haravuga ngo haracyari ibyiringiro. Haleluya, Yobu ngo haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro. Ndakubwiza ukuri uko haracyari ibyiringiro mu buzima bwawe uyu munsi, haracyari ibyiringiro ko igiti niyo cyatemwa ngo iyo cyumvisha amazi, imizi yacyo yumvisha amazi ngo kirongera kigashibuka ngo kigagira itoto nk'igiti gitoya. Haleluya, ubuzima bwawe burongera bushibuke. Hari imbaraga zishibura ubuzima bwawe bwabuze ibyiringiro. Oya, ntabwo byari byashira. Yo baravuga ngo mwebwe ndabizi neza naho igiti cyaba cyatemwe, icyo nzi neza ko iyo cyongeye kikumva amazi. Haleluya, iyo imizi yacyo yongeye kumva amazi
cya giti kirashibuka. Humura amatwi yawe aracyumva, humura imizi yawe iracyari mizima kandi iracyumva amazi, kandi ugiye gushibuka mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo bazamenya kugeza ugiye igikomere, ahubwo umwami Imana agiye kugushibura n'imizi yose kugira ngo bongere bamenye ko ufite Imana. Haleluya, haleluya. Muri Ezekiyeli kapitulo 11 ariko uhereye ku wa gatatu haravuga icyo gihe 11 haravuga ngo maze arambwira ati, mwana w'umuntu, ayo magufwa n'ay'inzu ya Isiraheli yose dore baravuga bata amagufwa yacu arumye kandi ibyiringiro biraheze, twaciwe burundu. Haleluya. Ariko aramubwira ngo abangaba n'ubwoko bwanjye. Hejuru yarabwiye ngo urabona birashoboka ko cyangwa reka tuwasome. Haleluya. Ezekiyeli 37 uhereye ku murongo wa gatatu, 37 haravuga ngo, haleluya, haravuga ngo maza aramubaza ati, mwana w'umuntu, mbese amagufwa yabasha gusubira kubaho? Mbese aya magufwa ureba ha n'ubugufwa bwayo yakongera kubaho? Umva ikibazo cy'abajwe Ezekiyeli. Ese Ezekiyeli n'abatekereza umuntu agusohoye akakwereka amagufwa, arangira amubaza ngo ese urabona aya magufwa azongera akabaho? Haleluya. Ngo ndamusubiza nti, mwami w'iteka ni wowe ubizi. Niwo kuvuga ngo njye birandenze, ntabwo nabimenya mu mibare yanjye, muri sayansi yanjye ntabwo nabimenya. Arangira ngo arongera amubwira ati, hanurira aya magufwa maze uyabwire uti, yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Bene data, nje kubahanurira uyu mugoro uyu munsi, ndimo kuguhanurira. Wowe utekereza ko umaze kuma, wowe utekereza ko byarangiye, ntabwo birarangira, ntabwo birarangira. Haleluya, ntabwo birarangira. Arongera ayesi arambwira ati, hanurira aya magufwa yabwire uti, yemwe mwa magufwa mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku ni ko umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo, dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho. Dore, umva nawe, dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho, dore ngiye kubashyiramo umwuka mwongere mubeho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana ihanura amagufwa akongera akabaho agashyiramo umwuka. Niyo Mana itari yarangiza ibyawe, niyo Mana iri buke muri byawe. Haleluya. Niyo Mana iri bukore ku buzima bwawe. Haleluya. Muribuka mu bami ba 17 ukuntu havuga igihe umupfakazi yaragezeyo, Eliya amugezeho kandi Imana yamwoheje ngo amutunge. Ariko ngo ageze aramubwira ngo, nzani utuzi two kunywa. Ngo aragiye kutuza nambwira kandi mvugiye n'agatsima. Ngo umugore arahinduka amubwira ati, nkurahiye Uwiteka Imana yawe ihoraho, nta gatsima mfite keretse urushyi rw'agafu sigaje mu giseke n'uturanguzwa tw'amavuta mu mperezo. Ubu dore ndatoragura udukwi tubiri kugira ngo nsubire mu nzu nkivugiye n'umwana wanjye, turyame dupfe, tukarye dupfe. Ni nko kuvuga ngo yabazima, yaravuga ati, imibare nayibaze neza, agafu gasigaye n'utuvuta ndaturya nipfire. Haleluya, haleluya. Ariko Eliya avuga ngo no, ntabwo ibyo birarangira, utwo dukeye uvuga. Haleluya, nitwo Imana igiye guheraho uyu mugoroba. Ntabwo uzongera kubura amavuta ukundi, ntabwo imperezo yawe izongera kubura, ntabwo byarangiye. Utwo witwa dukeya Imana iraduheraho. Bene data, ntabwo birarangira. Ndashaka kumenyesha ko bitari byarangira, haracyari udufi. Haleluya. Ngo yitajya gutubura imigati yawe ngo mbese hari ikiraba ati nta gihari kere kudufi n'utugata bwa ati no, ibyo nimubizane birahari. Yesu ntabwo yajya kugutubura, yajya kugutabara, ntabwo ahera ku mibare ikomeye, ahera ku bihari kandi urabifite aheraho. Haleluya. Bene data, birahari, birahari. Nkuko Yesu yabwiye Yayiro amwe ngo humura izere, nyamara abaye bamubwiye ngo wimurusha yarangije gupfa. Nawe hari ibintu waretse uzi ko byapfuye, ninde akubwiye ko byapfuye?
wasengeraga ngo ubone umugabo warabiretse, wasengeraga ngo ubone akazi warabiretse. Oya, ntabwo byapfuye, ntabwo byarangiye, waradepoje biranga warareka. Oya, ntabwo byari byapfa. Haleluya, ntabwo birarangira. Ongera uhaguruke mu izina rya Yesu. Ndaguhanurira uyu munsi ngo ongera, ntabwo birarangira, haracyari Imana igutabara. Imana Yesu abwira yari ati, izere gusa wowe. Wikumva bavuze ngo byarangiye, wikumva bakubwira aramajwe kugira ngo byihore byarangiye, nawe ukibwira ko byarekeye aho. Ariko umva ijwi Yesu avuga, aravuga ngo izere gusa ako kantu. Baramubwiye ngo uraruhigira icyo umwigisha k'umukobwa umwana yapfuye, arangira ahindukirira Yayiro avuga ngo wowe bamaze kukubwira ibintu, ariko nanjye kankubwira ibyanjye, izere gusa. Haleluya, umva iki ijambo ry'Imana rivuga, utitaye ku byo bakubwiye ejo, utitaye ku byo baraye bakubwiye, utitaye kujya bikubwire mu kanya, umva iki ijambo ry'Imana rivuga, izere gusa, izere gusa. Ni nacyo yabwiye yavuze ageze kwa Marita na Mariya ajya kuzura Lazaro. Oh, sinababwiye ngo nsambwe ngo niwizere urabona ubwiza bw'Imana, izere gusa. Hari amajwi meza avuga ibindi, ariko umva iki Imana ivuga, izere gusa. Ishe muri situation ya Yayiro yari arimo, abantu baje kumubwira ngo uramurishije ubusa, ariko Yesu ahindukira ambwira ati, Yayiro izere gusa. Bamaze kuvuga ibintu, bamaze kuvuga ko yapfuye, ariko umva icyo nkubwira, izere gusa. Nawe umva nkubwira icyo Imana ijambo ry'Imana ivuga, izere gusa. Ibyo bakubwiye ejo, ibyo bari kubwiye mu kanya, ibyo bakubwiye ejo bundi ngo byarangiye, imyaka ibaye myinshi, no no, izere gusa. Niki ijambo ry'Imana rivuga, nicyo Yesu akubwira, izere gusa. Ikindi, humura, ntabwo birarangira. Ntiwongere kugira ubwoba, ntibongere kugutera ubwoba, ntibongere kugukanga, ntihagire ibyongera kuguhangayikisha. Ntabwo birarangira. Haleluya, ntabwo birarangira. Humura, ntabwo birarangira, ntabwo birarangira. Yesu ntabwo yarangizanya nawe, Imana ntabwo yarangizanya nawe. Irambwira ngo uyatangiye umurimo mwiza muri twe, ni nayo izawusohoza. Yarawutangiye humura, ntabwo irawusohoza, kandi ni nayo izawu, nta wundi uzayihagarika, ni izawusohoza. Humura, ntabwo birarangira kugeza birangiye, ntabwo birarangira kugeza birangiye, kuko Imana igomba kubirangiza, nta muntu wabirangiza. Humura. Haleluya, Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen, amen.